Jackie Chan, izina rimenyerewe ku isi hose, ni umuhanzi w'umuhanga, umukinnyi wa filimi, umurwanyi, umukomediye ndetse n'umuyobozi wa filimi. Ariko nyuma y'ibitwenge yadusigiye harimo n'ubuzima bwuzuyemo imvune, ibikomere n'urukundo rudasanzwe afitiye sinema. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe inkuru zidasanzwe utari uzi kuri Jackie Chan, inzira y'ububabare, ubutwari ndetse n'urwenya rudasanzwe. Icyo ngusaba ni ukugumana nanjye mpaka ino video irangiye. Reka nkwibutse ko iyi channel yitwa Rukezo, tukaba tukugezaho ubuzima bw'abasitari batandukanye bakinnye amafilime uba wakunze, tukakubwira filime bakinnye ku buryo utazi byagufasha kuzireba. Niba wumva uri interested ko twajya tubana, reba handitse subscribe maze ukande ufungure inzogera kugira ngo uko dushyizeho ikiganiro utazajya ucikwa. Ukore like, ukore na comment, utubwire ibyo wifuza ko ubutaha twazagukoreraho. Reka dutangire twirebera ubuzima n'amateka z'ikirangirire, umukinnyi wa filime ukunzwe cyane, Jackie Chan. Jackie Chan yavukiye muri Hong Kong ku ya 7 Mata umwaka w'1954. Iwabo bamwise amazina nka Chan Kong Sang, bishatse kuvuga umwana w'ubushake. Ababyeyi be bari abakene cyane kandi yakuriye mu buzima bugoye. Bamutwaye ku ishuri ryigisha ubugeni bwo kubyina, aho yatojwe kung fu, kuririmba ndetse no kubyinira ku ma stage. Mu myaka 10 yizeyo, ntiyari afite uburenganzira bwo gusohoka ikigo. Yarakubitwaga iyo atitwaraga neza muri icyo kigo, ariko aho niho yakuye disipurine idasanzwe yifitiye. Hakura kandi ubushobozi bwo gukora ibintu bikomeye. Jackie Chan yatangiye ubuzima bwo gukina filime, afasha mu mashusho y'abarwanyi ba filime, cyane cyane muri filime za Bruce Lee. Yabaye stuntman muri filime nka Fist of Fury ndetse na Enter the Dragon, ariko yashakaga kugira izina rye. Yaje kubona amahirwe muri filime Snake in the Eagle Shadow yakinnye mu mwaka w'1978, aho yerekanye impano ye idasanzwe, kurwana asetsa byinshi. Bitunguwe nuko yahuzaga kung fu ndetse n'urwenya. Jackie Chan ni umwe mu bantu bake ku isi bakora stuntman zabo ubwabo. Yakomeretse inshuro zirenga 100. Yigeze kuvunika igufa ryo mu mutwe, ku ijosi, ku rutugu, amaguru ndetse n'ibindi. Yigeze kugwa ku gisenge cya metero 12 mu gihe yakoraga Armor of God. Aha yaje kugira ikibazo cy'igufa ryo ku mutwe. Yagize amahirwe ntiyapfa. Yigeze kuvunika umutwe ku buryo buhambaye. Icyo gihe we nta surgery aza gukorerwa, yari guhita apfa ako kanya. Aho abandi bakinnyi bajya gukina bazi ko hari ubwirinzi, Jackie Chan yakoraga ibintu byose live: kugwa ku modoka, gusimbuka amazu, kurira inyubako ndende, byose akabikora nta doublures. Nubwo yavunitse, ntiyigeze areka gukora. Yagize intego yo gusetsa isi. Ati: "Iyo mvunika igitwenge cy'abareba filime zanjye gituma nkomera." Jackie Chan yakoze amafilime arenga 150. Yanditse amateka muri Aziya, aza no gutsinda muri Hollywood. Filime nka Rush Hour, Shanghai Noon ndetse na The Karate Kid byamuhesheje izina rikomeye ku isi yose. Jackie Chan akunze kuvuga ko abafana be ari umuryango we. Ntiyemera gukora filime zigaragaramo urugomo gusa. Ati: "Nshaka ko abana bareba filime zanjye bakagira icyo bigiraho." Nubwo afite amafaranga menshi, ahitamo gukora cyane no mu gihe cy'ikiruhuko. Yubatse ibigo by'imfubyi, atanga inkunga ku mashuri, kandi ashimishwa no gutanga kurusha kwakira. Jackie Chan si umukinnyi wa filime gusa, araririmba kandi akanacuranga ibikoresho bya muzika. Afite alubumu zirenga 20 kandi indirimbo ze zasohotse mu Bushinwa ndetse no mu Buyapani. Yagiye anagaragara mu ndirimbo zifite ubutumwa bwo gukunda igihugu, kurwanya ruswa no gushishikariza urubyiruko gukorera inzozi zabo. Nubwo yashyizwe mu majwi ibibazo by'imibanire, Jackie Chan yemeye amakosa ye. Yigeze kuvuga ati: "Nabaye umubyeyi mubi, umugabo udakwiriye, ariko nigishijwe n'ibyo nakoze. Nshaka kuba umuntu mwiza kurushaho." Kugeza ubu ni umuntu ukomeje gutanga urugero rwiza rw'imbaraga, kwihangana no gukunda ibyo umuntu akora. Inkuru ya Jackie Chan itwigisha ibintu bitatu by'ingenzi: kwitanga, kugira umuhate no kwishimira ibyo umuntu akora. Jackie Chan ni umuntu wihariye. Ubuzima bwe ni uruvangitirane rw'imvune, amarira, ibyishimo ndetse n'ubwitange. Yubatse izina mu buryo budasanzwe, atari ku bwiza cyangwa amagambo meza, ahubwo kubw'imbaraga, ubugwaneza n'urukundo afitiye abantu. Niba nawe ukunda sinema cyangwa wifuza kugera ku kintu kinini mu buzima, jya wibuka Jackie Chan, umuntu utigeze ava ku izima kandi wagaragaje ko ashobora guseka no mu burakari. Wakoze kunkurikira. Niba iki kiganiro kikunyuze, kanda kuri like kugira ngo kibashe kugera ku bantu benshi, ukoreshe ujye inshuti zawe n'abavandimwe. Jya mpamagara Gustave Niko nitwa. Ciao ciao.